nicyo nasobanuye yuko icyo tugamije cyambere nka leta y'u Rwanda ni ugukora uko dushoboye kugira ngo ibi bicuruzwa y'ibikomoka kuri peteroli bitabura ku isoko. Ubwo nimba bitabura ku isoko ni ukuvuga ko n'ingendo yaba ingendo zo ku butaka, yaba ingendo zo mu mazi, yaba n'ingendo zo mu kirere zikomeza nk'uko bikwiye. Nk'uko bivuze mu bindi bihugu hariho aho ibi bicuruzwa byabuze, ku buryo hari ingendo zo mu kirere bamwe batangiye gukuraho, hari ingendo zo ku butaka abantu batangiye gukuraho. Icyo twifuza twebwe nuko nka leta dukomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo tubigumane. Uvuze ku biciro ku ngendo z'indege, mu byo tureba umunsi ku munsi harimo n'amavuta akoreshwa mu ndege, ayo bita mu cyongereza Jet A1, nayo ibiciro byayo bigenda bihinduka, ariko nabyo ikiriho ni ukugira ngo tube dufite ihagije ishobora gukoreshwa ku kibuga cy'indege hano cya Kigali, aricyo dukoresha, n'indi mirimo yose ikenerwa mu rwego rwo gutwara abantu mu kirere. Ibyo rero twakwiziza abanyarwanda yuko nta kibazo gihari, ariko noneho no mu ngendo, cyane cyane ingendo rusange, ni icyo twongera gusubiramo, iri mu mpamvu yatumye igiciro cya mazutu kitazamuka ubu ngubu, nuko ingendo za rusange n'ubundi imodoka nyinshi zidakoresha amashanyarazi zikoresha mazutu. Nazo dutekereza ko icyambere ibiciro bitagakwiye kuzamuka, bitazigera bizamuka, hanyuma kandi nta nubwo bizabaho ko mazutu yabuze ingendo zikabura uko zigenda zigahagarara. Icyo nicyo cy'ingenzi, tuvuga ko tugomba kuba dufite dufite peteroli ihagije hano ku isoko ry'u Rwanda, kugira ngo izo ngendo zigumane. N'abakora bari mu biyaga, cyane cyane ikiyaga cya Kivu n'ahandi, bose usanga bakoresha cyane cyane mazutu. Niho tuvuga ngo ubwo twe tuyifite mu gihugu nta kibazo gikwiye kubaho. Gusa esanse cyane cyane ikoreshwa mu bantu bafite imodoka zabo ku giti cyabo, ubwo ni ingendo z'abantu ku giti cyabo, nayo irahari. Ariko urebye na esanse cyangwa se n'abafite imodoka zabo kuri mazutu, nubwo tuvuga ko bihari, turasaba ko abanyarwanda bashyiraho akabo. Ntabwo wakwizera gusa ko leta irakora ibyayo, ariko abanyarwanda bakwiye gushyiraho akabo, cyane cyane mu kugabanya ingano y'ibyo bakoresha muri izo ngendo zabo. Ni ukugabanya ingendo, gupanga neza urugendo, ariko na mbere iyo n'igihe ubonye ugiye kugenda ugende muri bisi za rusange. Mu mujyi wa Kigali zirahari, zikora neza, buri munsi ziragenda, mu ntara hose zirahari, mu cyaro zirahari, ingendo za rusange zirahari. Mu gihe rwose zihari zishoboka, umuntu yazikoresha.